ndikumva ikizi ni za rikeri zibumva rikeri navuga konka ngujyaho ndikumva nanga Masego chanzo kama sasa. Waje bwana wakatsindesha. Ahubwo se mwana wasengereye ko wowe gukinjira mu kabari. Tuvugisha. Yeye. Ko tujya mufuka jahanga baragiye gucika. Musengere hanga. Ego to namba wayo gusichimo. Ndakubwiye ngo wisabe. Kuvuga ngo ngere. Nta n'igihe mfite ngo najya kumusengera. Reka dutahe. Reka dutahe nawe. Reka dutahe. Abona ngo uriya mugenga aranyima inzoga genda mutangirire ngiye mu kayi ndamutangira mu kayi twagirwa nayambaye ibiri ku cyangwa ya nzoga ndayinywa kamute akona ko nyiriza ubusa cyasi ngo cyaboze kagendesha kagende niko ngiye izanzoga Tegere hano sha Tegite nashobora kirakunanira Niko wa musore ibyo n'ibike byakubaye Ibikize kurinda iyo unywa inzoga bigeze aho ngaho ukarinda wazimenyeho oya ntabwo njye nanyweye inzoga ariko ntabwo uzi ko Yesu akiza ubusinzi niyo mpamvu witwaje ibitabo reka nkubwire ni Bibiliya yera iyi ni indirimbo umva ugiye he reka nguhe ubutumwa ubumpere wa mukoboyi ngo ni Yesu sibyo uri kumva neza umumbwirire ko tuzongera guhurira mu bukwe bw'ikana kuko ubwashije yahinduye amazi kanyanga ariko si izo nzoga biranezeza koko ntabwo uzi ko vino ari umukobanyi koba niki ukoba niki urabona vino itakwambuye icyubahiro cyawe njyewe nubashywe nk'amategeko n'iryo cupa se iki ni ikintu gikomeye wakwakiriye Yesu akakubera umwami n'umukiza hari igihe nari ndimo nsoma icupa nsomamo ijambo ry'Imana wasomye irihe nakubwiye ko Yesu yahinduye amazi kanyanga mu bukwe bw'ikana nabisomye mu iri cupa
n'iryo cupa nyine naho ibyanditswe byo bivuga ko yahinduye amazi divayi mu bukwe bw'ikani Galilaya. Abeshya ko Nicyo gitangaza cya mbere Yesu yakoze. ubeshya ko Oya, mu isidiro senyeri. ndikumva rwose icyokera ari cyose. Reka nkuremo agakote rwose ngabanye ubu bushyuhe. Urupantaro rwari ruri kundwika. Aya marwa rwose, aya marwa yari televiziyo. Urabo Wewe Sura we Yasin unanzoka cyangwe we ndi biro kiba cyangwa ariko abitwara byora cyane n'inzoka muzi kwambara zango furu zaba generali tatayi tanga we we Murakaye anguvanzoga zikenze we jameso ngo kasha kahita jameso sibyo mvuga ni jameso ari gyo nzoga bayi nakagurus mutamuzi ko kimwa yaryoshye we hari majyambwa arimo agakara azasha kitaza no kunsanga umva rero nshaka no gukamura nyari reka nzigikamurira cyari kiyazinyisha ariko imvura isigaye igwa inukara. cyakamu